Umuntu ashobora kuza akakubwira ati: "Jye nakoreshejwe na kanaka kandi yaranzanye hano, sinzabyongera." Akakubera, none se nta munyamakuru wajya gushaka gutsindisha APR abinyujije muri Suwane, ntibamuteze Suwane? None Suwane bakavuga ati: "Rero turagufasha, chatinga nawe." We muchatinge nk'uko wajyaga muchatinga mpaka umuganirize. Umuganirize turebe ibyo muganira. Byarabaye ibyo, murabizi, nuko twirinda kubigiraho kugira ngo abantu twe bahebeba imisozi yose ngo barangwa, ngo bafitiwe amashyari. Twikomereze, twikomereze. Ibyo nuko mbibona. Iyi statement mbona APR itazatandukana n'aba, izabahana igihe nikirangira bagashaka kuba re-encadrer, bagumemo kuko APR iranabakeneye, ikeneye Dawuda, ikeneye na Si. Ahubwo uko bakwitwara muri iyo minsi 30. Yego, nicyo bizera, kuko nabo sinifuza, sintekereza ko banezezwa nuko bavuye ngo muri APR bavuga ngo baragambanye, byabakurikirana no mu zindi carrière bazajyamo. Oro nka Si ni umwana watera imbere ni time, genda ndamufana ku giti cyanjye, ibyo ntafana niyo myumvire yindi igeretseho. Dawuda yaratwemeje twese, ni umuntu ntekereza ko ari umuntu waga, nubwo basanzwe bavuga ngo n'ubundi, ariko ngo hari igihe n'ubundi akwepa nka PS n'ibi gusa na hano mu Rwanda, ngo ubushize ngo yigeze kurira indege, niko nabyumvise, sinzi abantu babyumvanye. Baramubura. Ngo yigeze kujya muri vacances adasabye uruhushya, nta mikino agira. Ubwo ibyo byose nibyo bigomba gutekerezwaho. Ubwo hagati aho ngaho ubonye nk'aba bakinnyi nabo ubwabo bakoze za statements zigira zisaba nk'imbabazi, kuko hari ababivuga ko nk'uyu Mamadou Sy akoreshwa na Kadafi wamugize uruhare mu kumuzana muri APR. Abantu, umuntu wese ushamikiraho kuri Kadafi yacika Kadafi ngira ngo umutwe. Sintanakigaragara, n'umwe mu bantu bahari bashobora kuba barakwebye ubutabera muri ya minsi barimo banagamo abantu hariya ku Murindi. Ashobora kuba yarahise akwepa. Ni umuntu ufite amafaranga, kuyakoresha mu buryo bumwe cyangwa ubundi ntacyo byaba bimubwiye. Ngira ngo bishoboka ko ari cyo uwitwa Ruvuyanga yigeze guhera avuga ngo APR ngo ikwiye gucagura, niba ari, sinzi ukuntu bisobanuye, niba ari ibirayi biboze n'ibitaboze, ariko ngira ngo nicyo yaganishagaho, kuko APR hari ikintu ubuyobozi bwayo ubwo bukuru na Afande Deo wabushima cyangwa wanabunenga. Icyo wabushima cya mbere ni uko Afande Deo umubona wabona ari umuntu witurije cyane, ariko nko ku bijyanye n'ibikombe n'iki n'amarushanwa ni umuntu mubi, ni umuntu ntahuriye n'abamubanjirije nka Afande CDS ndetse na nyakwigendera Afande Musemakweli. Bo bari abantu bashobora kumva ko nk'amakipe ngo ashobora ngo kurekera kuva, ntabwo ari ukurekera ko mutera, ukuvuga ngo urumva niba twatwaye shampiyona, Rayon wayiha yaba yaritwaye icy'amahoro We ikaba yasohoka muri iyo myumvire abashaka yo gukukumba. gusaranganya. We siko bimeze, wowe n'abayobozi ba Rayon barambabaza, mbona baryana nk'isenene kandi ari hariya bareba, buriya baba babona ameze nk'ubaterekeye amaso, yirebera kuriya ukagira ngo ni umuntu woroshye, ni umuriro wo kotera kure. We ntekereza ko igihe cyose azaba akiri perezida wa APR Hari ibintu bizagora Rayon Sport gutwara igikombe icyo ari cyo cyose, kandi babinyujije mu ikotanira ku kibuga, waradoda imfuruka zose zishoboka. Barimo kubaka ikipe ishobora kuza mu mutamenwa sezi itaha. Rayon Sport barimo kuryana, bubaka ikipe ishobora kuzajya itsindwa na buri wese. Nibyo ndi kuvuga ngo birambabaza, ndi kubona abareba baryana nk'aho bafashe ingamba bakavuga ngo twakora iki kugira ngo duhangane n'uyu. We ari icy'amahoro, ari igicaracara cya gikombe, we kuri we ni ukumakisimiza byose akabijyana. Uramufatira. We rero ni ukuvuga ngo rero nicyo ndi kuvuga, aba bakinnyi rero urumva nicyo navugaga, byo ni côté y'ibyo washima Afande Deo uri nk'umukunzi wa APR. Cyane. Wamushima ko ari umuntu utarekura ibintu, ikintu icyo ari cyo cyose ntashaka ko ari indi kipe yagitwara itari APR, kandi binyuze muri competition. Nagiye mbona abafana ba Rayon rimwe na rimwe n'abanyamakuru bamwe bavuga ngo barebe ariko batabona, bashaka kubijyana muri icyo cyuka cyo gushaka ngo abantu babishyire he, babishyire he. APR yatsinze Rayon Sport hano kuri Stade Amahoro iyirusha. Igikombe cy'amahoro. Iyirusha shampiyona Rayon Sport. Wabyemera, wabivuga uko ubishaka, wabishyira ku munsi wa ese kuki ikintu kibaye kuri APR iyo kibaye kuri Rayon kiba bitangaza? Uyu munsi Gacinya yacaga hasi hejuru agategura, akavugana n'abakinnyi, akagira ati abasifuzi, ibintu byose uko byashobokaga, byaza bikitwa ubujyanjye, siko byari bimeze. Ariko iyo bikozwe na Eto'o, ni urugero, mu kuri APR bihinduka kwica umupira. Abantu bagiye bamera ko ibyo Rayon ikora na APR bose bahataniye igikombe, ugitwaye tukajya tumuhe tumukeza, tukamuha amashyi. Ibyo kujya muri vestiaire ntitwabibonaga, ibyagiye bivugwa ntitwagiye tubibona byose ku makipe ayo ari yo yose. Kwa Muhazi United hari utazi ibyahabereye? Muhazi. Muhazi na Rayon Sport, umukino wo mu burasirazuba, hari utabizi se? Ntabwo tuzi abantu bagiye guca amashanyarazi mu mahoteli kugira ngo babone uko batanga za ruswa, badiringe n'abakinnyi n'abatoza. Ibyo byose ariko gisimbitindaho iyo birya wari kuba ari uwo muvuno wabo, igikombe bakagitwara, twari kuba tubakeza. Umuntu ntabwo utwaye igikombe mwahatanye hasi hejuru, tujye twemera, ariko ntitujye kuvuga ngo tubigereka aha. Icyo kintu rero ni ikintu kidasanzwe, ni qualité Afande Deo afite cyo kuvuga ngo igikombe ndagitwara cyose gicaracara, ibya mukeba ntimubimbwire. Yasigara ku rugo imyaka 10 biramureba, yasohoka ntacyo atwaye tumuhetse, ibyo ni ibye, we ntabigendera muri buriya. Hari Afande CDS, hari ukuntu we afite ukuntu yashenguraga nk'abareyo, ubivuze bavuga ko yabiratagaho. Ukurikije interview Yakoraga troll cyane. Yarabatrolingaga, akabirata, akabumvisha nyine ko bagayitse, reka mvuge gutyo, muri iyo konta n'insina ngufi. We rero Afande Deo ko abigenza, we ni ku kibuga, we ntazabatrolinga cyane, nawe nabinyuzemo azabatrolinga, ariko nta kantu na gato azabemerera muyora ku kibuga. Igishoboka rero ni ugushyidika abareba, mugashyira hamwe, mukareka biriya bintu. Umuvunyi ajya guhura na Tadiyo, agatangira kwandikira abanyamakuru bataranavugana. Agiye guhura na Tadiyo nk'uko byagenze ejo, ntibaranaganira, ntibaricara, bacyasuhuzanya, agahita yandikira abanyamakuru b'abapampe be ngo muvuge ko duhuye kandi mvuze ibi. Biriya ni umwanda, biriya si byo bizubaka Rayon Sport irambye. Icyo rero ni kimwe. Défaut rero kuri Afande Deo, icyo namunenga, ubwo namubwiye za aspects ebyiri. Icyo wamushima ni uko ashaka gukukumba ibikombe byose bicaracara, kandi akaba kubaka ikipe buhoro buhoro. Yaraje mberanagamo ba Watara, Watara atwara igikombe n'icya shampiyona n'icy'amahoro. Ubu ngubu yaguze abakinnyi barimo aba basekiganda na Mukaserukazi, birimo uyu Togo twaramubonye Memeri Dawe, abo umukinnyi wa CECAFA sabaswa bahuye n'ikipe y'Urutare nka Pyramide, yatsinda ikipe iyo ari yose hano ku butaka bwa Afurika, bitari rimwe, bitari kabiri, bitari gatatu. Ifite ubwo bushobozi, igezweho. Ibyo bibaho mu mupira, nk'uko Paris Saint-Germain munsi nta kipe ipfa kuyifacinga. Icyo gihe cyayo kizagezeho kirangira, wenda haza izindi za Wydad zizuke, za Mamelodi zongere zikubita, cyangwa Al Ahly iwabo, n'izi zo muri Tanzania ushobora kuzamura urundi rwego rurenzeho, emwe na za Enyimba muri Nigeria ushobora kujya gute ukabona irongera iravubutse. Bibura ahantu iwabo w'umupira, ntawe umenya uko bigenze, bikagaruka. Gutsindwa na Pyramide ntisi ikibazo, ahubwo ikibazo cyaba kudakomeza bubaka akadoda ahandi. Kandi uko mbibona, umujyo Deo yashyize mu ikipe ya APR n'abara bakavuna bafatanije ni ukugenda badoda. Ubushize bakoze ikosa rigaragarira buri wese ryo kutagura umuzamu n'abadefanseri nka babiri bari bakwiye. Uyu munsi ntekereza ko batazongera gukora iryo kosa. Aho ni marushanwa nyafurika. Hano mu Rwanda nta kipe bazapfa guhangana. Polisi bahangana, ko Polisi ureba ku rupapuro wabona ikinitse, wabona igira gute, ariko muri caractère, mu migenzereze ya Polisi ntitubibona. Hari akantu APR Cyane, ubona ko hari abakinnyi bajya muri Polisi bakaruta Polisi FC, mwarabibonye, bakikora ibyo bashatse. Ibyo muri APR ntibizaba. Niyo mpamvu tubonye Dawuda Yusufu, mu mediateri ku mwanya we wa mbere hano mu Rwanda mu buryo butagibwaho impaka. Oya, niwe wa mbere. Nta wakandiraho, ntawagira gute, ariko ntibamukinishije ku mukino wo kwishyura ushobora kubaha amahirwe. Iby'umupira ntawumenya umunsi. No muri shampiyona bamurisite ukwezi kose kurimo na derby izabahuza na Rayon Sport, si mutari kubyumva? Yego. Icyo bisobanuye ni iki? Bisobanuye ko nta muntu waruta APR. Muri iyo myumvire rero bubaka iyo kipe idoze, urumva ko bizoroha izo mu Rwanda zo kuzikeneka no kuzahangana mu marushanwa nyafurika, haba umwaka utaha cyangwa uzawukurikira. Kubaka football si umunsi umwe, byakwanguka ukaba ubivuyemo. Défaut rero njye mubonaho nuko hari abantu bakomeza bacaracara, batobangana APR mu buryo bumwe cyangwa ubundi, haba muri media twebwe, haba ba pampe, haba n'abandi bafite bayihuriye, ugasanga haba abafana, kuko nk'ejo bundi muri CECAFA byarambabaje kubona, ntimujye gukoresha ijambo ku bagore nabonaga muri CECAFA, ariko batejemo saga iza no kuva intandaro yo kwirukanwa kwa munyamabanga. Ngira ngo mwarabibonye. Ibyo bintu rero sinzi ikintu yakora, ariko nabyo akabishyiraho ikintu cy'igitsure cya nyuma, nka kiyo najyaga mbona na Fande Alex Kagame akiyoboye APR, n'inshyi zaravugaga ku bantu nk'abo batana barenga umurongo. APR twayumviraga hirya iyo. Nibyo nahoze mvuga. Ntabwo ari ukukubeshya. Ubundi iyi si Kuko Fande Alex wajyaga kureba APR muri n'umunyamakuru ugiye gushaka amakuru ukenguza. Urashaka nka Fande Deo. Nawe nashaka ibishoboka byose, ariko ashyireho imbago Ariko n'inkuta APR hari ntarengwa. ukuntu bigaragara ko yari yarabaye nk'izindi kipe zose muri ino minsi yashize. Kwinjirirwa, reka mbyite gutyo. Yahasanze ibintu byasaga n'ibigoye, birimo nko guhangana na système Darko Novic, kumukuramo byari bigoye, n'abapampe bibakisha urumva yo noneho abapampe bagifitemo n'umutoza biba bigoye, n'ibindi n'ibindi, ariko yashoboye kubihandura kandi bituma ntacyo byishe ku musaruro w'ikipe. Igisigaye ubu ngubu, igisigaye ni inshyi n'imigeri, ibiboko. Nibyo bikwiye kugira ngo, uko none se umuntu nazinduka akipima kuri APR kuko itamwurije indege, agatangira kuyivuga ibyo ashatse, ukabyihorera, bizarangira bite? Nazinduka agakereya ikintu, akakubwira ngo afande, ngo si ngo nakavuna, ngo bafite icyo bapfa, kandi mu by'ukuri nta gihari, ukabyihorera, bizarangira gute? Ibyo rero bigomba gucika, nicyo kibura. Ibindi byo muri context ya football, mfite impungenge kuri aya makipe yacu, nk'izi za Mukura zitinyuka kwinjira muri shampiyona nta mutoza zifite, nk'izi za Kiyovu ziryana zidafite icyerekezo kandi zifite abantu bakazigira umumaro, izi za AS Kigali zitagira abayobozi, ziri mu kirere. AS Kigali nta kintu ifite na kimwe, nta n'umuyobozi igira, ni uwitwa team manager, kuko undi wakamufashije arafunze nawe, niba batanamufunze nawe. Joseph. Joseph. Ni ukuvuga ngo ntabwo abakeba ba APR hano mu Rwanda bari kuyiha challenge ya nyayo. Niyo mpamvu nibinanirana ibyo, ubwo ni ukuzanyura muri twebwe abanyamakuru, tukerekana uburyo itwaye igikombe cyibye. None byagenda gute? Kuko abantu bari kubaka inzego kuko niba ushaka guhangana n'iya APR, shikama. Tadeyo, yicarana na Muvunyi, mureke uburyarya, mureke gutukinaho diporomasi Basase inzobe. zitabara. Babwizanye ukuri. Mureke mukore ibintu bifatika. Niba ariyo myenda, ese we kujya kwishyura umwenda ni ngombwa kuzamura akaboko ngo isi yose bimenye ko wishyura umwenda wa Robertinho? Ntimwabikora hagati yanyu administrative? Ibyo biratureba. Ubundi uzi ko bimeze nk'aba babitaga ngo iki? N'abafariseri, abafarizayo. Ubwo ni ukumenya n'ufarisayo, umenya ko ukomoka muri Bibiliya, batsindaga mu mayira abiri. Abafarisayo. Ukajya hano mu rupo ukavuga ati: "Nyagasani, ndagushima kuba ntari umunyabyaha nka Tite cyangwa nka Mukude. Ngenda nyuzwe, meze neza. Ndagushimira kuba nambara neza kurusha Samira." Ibyo niko bajyaga, n'urugero niko abafarizayo niko basengaga, nibyo bamuvunyi barimo. Basengera. Bareyo mumenye ko ari jye wishyuye Robertinho, ariko ntiwagize uruhare se mu kugenda kwe, muvuga ko adashoboye? Kuki utazamuye ukuboko icyo gihe ngo: "Nirukanye Robertinho, nibiba ngombwa nzishyura"? Ukabivuga mbere y'igihe. Ndeyo iyo mbonye APR, débat ziyibaho ni débat zidafitiye icyerekezo, nkurikije ko APR iri mu mujyo wazo, izindi zikaba zidashaka kuyirukansa. Ubu birambabaza kuba Kiyovu ya Juvenal yarasenyutse, niyo yari kuba irimo gushyidika n'iya APR amanywa nijoro. Niyo yatanze. Birambabaza kuba Polisi yubakitse kuri ifite budget ishoboka yose, ariko abantu bose bakaba bumva ko itatwara shampiyona, batavuga ko bazayiba, batavuga ko hari ikizanirwa guhemba, ko prime zizabura. Oya, ngo ko Polisi ngo niko yabaye, ngo ntabwo yatwara igikombe, n'ibindi n'ibindi. Njye ni uko mbyumva. Naho aba basina, njye mbona APR itagwa mu mutego bafite contrat zirangirana harya n'uyu mwaka. Bacyasigaje mu mwaka. Umwaka par rapport y'iki se? Par rapport ya saison? Ubwo ni ino saison yose. Bafite iyi saison n'indi. Umwe muri bo. Ubwo ni umwaka. Umwe muri uyu bo. nguyu. Ntabwo ndi kubona APR Mamadou Sy. ifashe risque yo kuyamubarira icyarimwe. Ahubwo yagumaho. Iyo ariko ari amakosa, iyo ari amakosa muratandukana. Iyo afite ikosa Yego, oya, ikosa ryose ariko si ugutandukana. Oya, ni Ukuvuga ngo ushobora kureba inyungu, wabahombye ninde? Kuko amafaranga Ushobora ushobora kumuha, ariko ukavuga ngo ikipe. Erega Oya, umuntu ashobora kuza ntukayamuhe. akakubwira ati: "Jye nakoreshejwe na kanaka kandi yaranzanye hano, sinzabyongera." Akakubera, none se nta munyamakuru wajya gushaka gutsindisha APR abinyujije muri Suwane? Ntibamuteze Suwane? None Suwane bakavuga ati: "Rero turagufasha, chatinga nawe." We muchatinge nk'uko wajyaga muchatinga mpaka Umuganirize. Umuganirize, turebe ibyo muganira. Byarabaye ibyo, murabizi, nuko twirinda kubigiraho kugira ngo abantu twe bahebeba imisozi yose ngo barangwa, ngo bafitiwe amashyari. Twikomereze, twikomereze. Ibyo nuko mbibona. Iyi statement, mbona APR itazatandukana n'aba, izabahana igihe nikirangira bagashaka kuba re-encadrer, bagumemo, kuko APR iranabakeneye, ikeneye Dawuda, ikeneye na Si. Ahubwo uko bakwitwara muri iyo minsi 30. Yego, nicyo bizera, kuko nabo sinifuza, sintekereza ko banezezwa nuko bavuye ngo muri APR, bavuga ngo baragambanye, byabakurikirana no mu zindi carrière bazajyamo. Oro nka Si ni umwana watera imbere ni time, genda ndamufana ku giti cyanjye, ibyo ntafana niyo myumvire yindi igeretseho. Dawuda yaratwemeje twese, ni umuntu ntekereza ko ari umuntu waga, nubwo basanzwe bavuga ngo n'ubundi, ariko ngo hari igihe n'ubundi akwepa nka PS n'ibi gusa. Na hano mu Rwanda ngo ubushize ngo yigeze kurira indege, niko nabyumvise, sinzi ahantu nabyumvanye. Baramubura. Ubu ngo yigeze kujya muri vacances adasabye uruhushya, nta mikino agira. Ubwo ibyo byose nibyo bigomba gutekerezwaho. So ubwo ni kuri iyo statement y'ikipe ya APR twari duhereyeho, twagomba kugira icyo tuyivugaho, bien sûr. Ikipe ya APR bafite uko baranje ibintu byabo. Ijambo rimwe nahereyeho na Regis niryo yunzemo: ikipe ya APR ikwiye kugarura igitinyiro cya APR Football Club. Hari ibintu ubundi utajyaga wumva kuri APR. Rayon Sport, amakuru asohoka nyine bitewe n'uko bene byo bakeneye ko bivugwa, bakeneye ko bagaragara nk'intwari, bakeneye ko bitwa ibintu byose, nyine barabicisha muri media, nta kindi gishoboka. Ariko ikipe ya APR, ibyo bintu si iby'ikipe ya APR Football Club. Mukudi wakwigendera, twigira mu zindi.